muhagararaho mugeze nagira ngo mbabaze niba ari byo muraza kunsubiza hari uwubatse uri muri mwe niba arimo aragira gutya ariko niba nta urimo mwese mugire muce bose bagize gutya bishatse kuvuga ko nta mugabo ubarimo bishatse kuvuga ariko ntabwo intambwe yabiragera niyo mpamvu ngira ngo muze kumfasha mbasengera imana burya imana iranyumva ndaza kubasengera imana kugira ngo namwe ibumve hanyuma rero muraza guca bugufi mu mitima hanyuma dusenge mana uri igitangaza niyo mpamvu nkweretse abasore bahagaze imbere yanjye ubarebye mu maso barakuze nk'ubutaka mana nziza rero abasore bahagaze imbere yanjye bateye ipfumwe no kubika imitwe kubera ko mukuru wabo ateye intambwe bafite kugambirira mu mitima ariko umunsi wabo nturagera ngo nabo tuzabagaragire nk'uku nguku abasore ni abasore bisiga ntibagire ubabwira ngo ugire urugendo rwiza yemwe niyo batashe barisanga ntibagire ubakira urebye mu mitima ye bafite agahinda batungwa n'ibyo babonye icyayi capati ibishyimbo amandazi mana ndagira ngo ngusabe niba hari n'igicumuro bakugiriye ukibakize ubakureho ikimwaro cyo kujya bahagarara ahantu nk'aho witse imitwe umunsi nk'uyu nguyu nabo bazateranire imbere yabo imiryango yombi bagaragiye bateye intambwe nk'iya mugenzi wabo nizeye ko ubyumvise kandi ugiye kubafasha kandi mana nubasubiza bazampamagare nanjye mbe mpari muvuge ngo amena abasha hanyuma rero indirimbo ntibugende mbaterera mugende muririmba bamwe hari abandi hari amuza wanjye umvukunganya